Hey guys, let me hope you're with any friend. This is Shemsa, the hunter, the thinker, and the home girl, you know. This is PCV to the struggle woman, you see. Yo. Regine, kwa twikagashya. Maze agakongoka. Hadashes. Maze mude. Umva. Uyu munsi rero tujye kuganiriza ku bintu nka bitatu bitandukanye. Ariko tushaka guhera ku kibazo kiri hagati ya Djihad na Reshi. Djihad na Reshi. Jihad Jihad nyina abanyanyi basiye ngo ndi umukecuru shawe mumbwira ariko kugira ngo umenya kuri umukecuru ibintu biranga kubura umukecuru oya reka twe tukubaza ahubwo umuntu urabona igihe imyaka urimo ingahe ntago tuyizi imyaka arimo guys ariko turimo kuganira ntimubifate nkaho ari byari ntimubifate person ntibigiye person hari tubona kenshi uyu mama yitwa banza kwanza bivuge nyayo chance uyu no mustari yaciye no muri now yo kuri yago TV show onge dusubiremo ariko kakana ariko koko harya bavuga ngo kadusubirire mariwe ikennye koko nta kitagusuzugura ukungana ubonye ngo ndote nirukankanwa n'imbeba nago namwumvise now no umustar uzwi cyane mu mihanda ya Kigali no kwa Kimenyi Tito yaciyeyo niba mutabizi mujye kureba mujye kurishana ya go TV show na Kimenyi Tito nawe yaciyeyo Jihad yaraje ati bajya baza bagatera comment ukavuga ngo ariko mucece umungana nawe ngakoresha TikTok umungana bakoresha imbuga nkoranyambaga TikTok hariho imyaka ugenda ujye guhinga ujye cyangwa ujye gukora iby'abandi ngo yamwatishije b'imyaka ingana nawe bakora guys ubu koko dore ngo twamubaza icyo kintu reka tukivuge ubundi kugira ngo ubure umukecuru yageza urangurira ijwi rya kugira ngo ubure umukecuru ibimenyetso biranga ko ubure umukecuru ngiye ku giti cyanjye ukuntu mbyumva ukungana ngewe umuntu bivuga sinamurenganya kuko buri wese avuga ibintu bitewe n'ibintu yaciyemo iyo ndebye ukaba waranzaniye abuzukuru sibyo cyangwa ukaba waranzaniye umukazana uri kumva ukaba waranzaniye umukazana ntabwo nakurenganya yise mukecuru ariko ngewe ukuntu ubundi bimeze uri kumva ntabwo ndi umwana kuko ntago mpetswe sindi umukecuru kuko nta muntu uranzanira umwuzukuru afite abana bato uri kumva nta n'umuntu uranzanira umukazana tayari umuntu uzanyambika urugori bwa mbere azagira avuga ati umukecuru kuko umukazana na nyirabukwe urumva ukuntu biba bimeze ako se mwebwe ubundi muri kundira mukabona ngende umukecuru ariko haguruka ubereke gusa ngewe kumva nuko mwavuze ubwo murabikurikirana nyine ko ni byiza ko mubikurikirana ko Jihad avuga ngo n'ubishano ko mutaseje ukuntu yanditse uri kurondokozwa n'urukundo mukecuru nawe urakundana ego kwari mutagira urukundo se naba ntakunda nkaba nzimana ariko Jihad kuki ukabya uziko wasanga munangana mu myaka Jihad n'umushari wanje abashu maze hashye noneho icyo ngicyo mbonereho no kukivugaho ubundi social media yashyizeho imyaka ntarengwa abantu bose baririmita abantu bose ugasanga depression ikabicira mu nzu ngo ntibajye ahantu ngo batarenga ngo hatazagira umuntu babaza ngo ibyo bintu barimo ngo ni ibiki ibyo bintu nibijyanye n'imyaka yawe ubundi ibintu bijyanye n'imyaka yawe ni byanditse muri gazeti ni ibiki papa byasohotse muri tegeko ribihana ese ibyo bintu bisohoka byanditseho imyaka ntarengwa yo kubikora egora ndashaka kubabaza ngo ngiye mubonye umuntu yapostinze ibintu byinshi ajya ngo mvuga guki ngo uyu macirongo nagukuze ngo na gukura bihuriye no gupostinga depression zarabishe mwirirwa mureba ibya niba koko niba gupostinga ibintu bike ari bwo bukuru kucyonda posting kucyuza kureba stati zanjye sawu ngiye mfite inama cyo kora yo kubagira pe sibyo ahubwo ni ikibazo cyo kudahinduka kubera ko abantu bagomba guhinduka ibintu byo kuvuga ngo wambaraga kirimo umuziki ngo tera igiti ngo ubwo ngubwo ngurabigumamo
ngo ngiye ku myaka mfite niba 15 imyaka mfite yanjye 15 yanjye nakuranye ikivumba nkaba narakuze kubera nakuze umuntu bashyizeho ifumbire ya ire rwose murabibona ntabwo ibyo bintu ntabwo ari ibintu byatuma ugira gute iyo fumbire muri kwibona ko yasigaye impande zose abo ngiye rwose guys turi muri 2022 urumva tugomba kugenda n'ibigezweho cyane rwose ntabwo tukiri muri digital twavuye muri analog turi muri digital. So rero izo ni mind zacu TikTok irahari tugomba kuyikoresha ariko wowe ese ndikamanze imbabazi kuki mutakubaza kurebana bari abo baza kuvuga ngo abantu n'abacecuru baba bari si baba bari kuri TikTok ahubwo se umuntu agenzeyo basanga bafite imyaka nuko mutazi buriya aribyo wanavuga ngo YouTube channel ngo yakoreshwa nande ninde wakina comedy ese kuki mujya kuri WhatsApp niba muri abasaza ngo ninde wakina filime ngo ninde ngo wavuga ngo imbwirwa ruhame ibyo bintu nta myaka bigenderaho ahubwo ushobora gukura uri umwana cyangwa ukaba umwana kandi ukuze wenda ibyo ngibyo nibyo umuntu yafokasingaho niba ukuze ukaba ufite ibitekerezo utageza ku bandi n'ubundi uri umwana mu bandi nushaka ujye mu mugongo baguheke ariko niba uri umwana nabwo ukaba utanga ibitekerezo abantu baha agaciro n'ubundi uri umugabo nushaka wigurira icupa ndagira ngo mbabwire ko social media itagira imyaka abantu mutekereza gutuma murimo kwishura nani ese ndibaza abantu twinjoying imyaka baza abantu bitunze kubera iki muri kuza kuduca intege nawe se kandi urimo samahani nanjye barambwira ngo nta niponyonyo abashu uko nanone pina urimo niponje pina urimo ako ngewe nukuri umva noneho mwebwe nako mubizi ngende umumama wiyakiriye ukumva wiyakiriye uzi icyo nshaka uri kumva nta mpamvu yo kuza uvuga ngo amagambo akimukoraho umutima wawe uvuga ngo rwose mana yanjye urakomeye teranyaho ngo nkibuye byangarama guys ntabwo dukeneye negative comment icyo dukeneye ni ukunezeza umva abantu mufite ama depression mujye muyagumisha mutima yanyu mu miryango yanyu nimukajye bajye baza bareba ikiganiro cyacu kuri the YouTube kugira ngo muruhuke mfite inama yo kubagira sibyo hari umuntu wenda dushaka kuba twabivuze nyine tukabisakurizamo mugahitamo bigira ibintu bya brag not brag kubera iki abantu bakure banajyana n'iki n'igihe tugezemo kuko ibi tuvuze ushobora kuvuga ati wenda ni brag n'iki ariko urebye mugomba kugira gute kugira n'ahantu muruhukira tuba twakoze tuba twavunitse twiriwe mu bibazo bya hato na hato ibyo bibazo ntabwo twabigumamo ikindi dufite ibitekerezo bitumena umutwe tugomba kugira abandi bantu tugira abantu tubiha rero niba hari ikintu utekereza ukaba utinya kukigaragaza kandi nta kintu cyabangamiraho abandi ugatinya ngo kanaka ngarabivuga hinje niba ukigendera muri baravuga ngo baragira ngo iki cyangwa barambona gute okay na business uzatinya kuyikora utinya gucuruza inyanya utinya gucuruza avoka abana bawe basonze utinya gucuruza dodo ngo batazavuga ko nacuruje dodo free none icyo cyiciro ntabwo ngewe nyirimo kubera icyo wijaje icyo cyiciro ntabwo nyirimo kandi na pisi yakivuye nta muntu yego pisi nigeze akigeramo urabona asa n'umuntu wakigezemo guys murabibona niponyonyo ngaha suri kumbona rata ndacyari umwana mutoto bamwita Djihad namwita mukecuru hako mumurebe neza sundi ahubwo muce inbox mukecuru regime ntago ari mukecuru ni miss ahubwo miss Hashi uko uyu munsi areditinga uko mumuna kuri kamera ntago ari ko ameze face miss Gicumbi ngabanya ukubya abantu izo gossip like izo negative comments ntago tuzikunda ntago ari nziza kandi nawe ubwawerega ntekereza ko ngiye umuntu avuze ibintu bibi ntago nawe aba ameze neza kuko ibintu byiza biva mu muntu mwiza
so guys reka dusoze guys twahishiye ibintu byinshi byiza akangaka karagaciyemo nagira umuntu bifata nk'ahari ibintu by'intambara urumva nta masasa arimo urikumva nta bintu bya grenade birimo mukore comment subscribe kandi mukazogera peace bye komeye cyane stay tuned on the TV